Nshuti bakunzi bacu ndabasuhuje, mbashimiye ko muduha umwanya wanyu mukadukurikira. Buri muntu aho atuye mu gace runaka usanga bafite imyemerere n'imyizerere ahuje n'abandi mu itsinda rimwe cyangwa yihariye ubwe igatandukana n'iy'abandi mu yandi matsinda y'abantu cyangwa ku giti cyabo. Kimwe mu bigize imibereho ya muntu ndetse n'umuryango mugari w'abantu muri rusange ni imyizerere. Kuba hariho amadini menshi tubarizwamo cyangwa amatsinda y'imyemerere n'imyizerere menshi ni ibisanzwe kuko abantu ntitubona ibintu kimwe, ntidukunda kimwe, ntitwanga kimwe, yemwe nta nubwo tunahuje imibereho. Ibi bituma tubarizwa mu matsinda menshi y'imyizerere n'imyemerere usanga mu bice hafi ya byose ku isi. Iyo myemerere akenshi bifitanye isano n'amateka n'umuco uranga abantu bo mu ibyo bice bitandukanye. Byanze bikunze buri muntu wese utuye kuri uyu mubumbe afite aho ahuriye n'iyi ngingo. Muri iki kiganiro tugiye kurebera hamwe amateka n'imyizerere y'idini Orthodox, idini rikomeye rifite inkomoko mu bihugu byinshi byo mu Burayi. Iyi ni Cano mu Rwanashyaka Siriyake, mbahaye ikaze mu kiganiro. Ubundi izina Orthodox ni ijambo ry'inyunge rigizwe n'amagambo abiri y'ikigereki, ortho ndetse na dox. Mu gihe ortho bivuze ukuri, naho dox bivuze inyigisho. Orthodox ni idini bivugwa ko ryabayeho mu ntangiriro z'ikinyejana cya mbere mu mwaka wa 34 nyuma ya Yesu. Amateka y'iri dini atangirira mu kinyejana cya 4 ahagana mu mwaka wa 324. Nyuma y'uko mu mwaka wa 312 umwami w'ubwami bw'abami bwa Roma Constante yemeye ubukristo akabigaragarisha kwemera umubatizo w'amazi yasutswe ku gahanga. Uyu mwami w'abami niwe wabaye umwami wa mbere w'ubwami bw'abami bw'abaromani wemeye ku mugaragaro kuba umukristo, akihuza nabwo agatandukana n'abamubanjirije bakoreye akarengane abakristo mu buryo bubabaje cyane, aho aka karengane kamaze imyaka 300 yose abakristo hirya no hino mu Burayi bahiga bakicwa kandi bakicwa urupfu rubabaje cyane. Bamwe bagiye bakurwaho impu, abandi bacibwa imitwe, abandi bajugunyirwa inyamaswa z'inkazi zirabatanyaguza. Niwe muntu wa mbere kandi wabatijwe umubatizo wo muri ubu bwoko wo gusukwa amazi ku gahanga, kuko mbere yaho abantu b'icyo gihe bose babaga abakristo babatizwaga bibijwe mu mazi menshi nk'uko Bibiliya ibivuga. Ni nyuma y'uko uyu mwami yanze kwibizwa bitewe n'ubushongore n'ubukaka yiyumvagamo nk'umwami, yumva yuko adakwiriye kwibizwa mu mazi menshi nka rubanda rwa giseseka. Icyubahiro yumvaga afite cyamuteye kumva ko watakwibizwa ngo arabatizwa, bituma abayobozi b'itorero b'icyo gihe bunguka uburyo bushya, bakoresha igikombe n'amazi bamusuka ku gahanga, bibaye ikimenyetso cy'uko abatijwe. Akimara kwima ingoma yahinduye icyicaro gikuru cy'ubwami n'idini mu mwaka wa 324, akivana mu mujyi wa Roma akijyana i Pezantine, umujyi wahoze ari uw'iburasirazuba bw'Ubugereki. Uyu mujyi nyuma waje kumenyekana nka Constantinople. Constantinople yaje guhinduka nk'icyicaro cy'imbaraga z'ubutegetsi n'ubukristo. Uku kwimura icyicaro cy'idini akakivana i Roma akakijyana i Constantinople byabaye intandaro n'inzika hagati ya kiliziya y'i Roma ndetse na kiliziya y'i Constantinople. Ni mu gihe mu mwaka wa 325 umwami Constantino yatumije abayobozi b'idini mu nama ya mbere y'uruhererekane rw'inama 7 zise 7 Economical Councils. Iyo nama ikabera i Mikariya mu Bubiligi. Inama zari guhindura byinshi mu mateka y'idini. Reka tuvuge gato ku nama yo mu mwaka wa 451, The Council of Chalcedon, ndetse n'inama yo mu mwaka wa 787, The Council of Nicaea II.
Izi ni inama zasize impinduka n'itandukaniro rikomeye ku myemerere n'amahame bya Kiliziya y'i Roma ndetse n'iy'i Constantinople. Ni mu gihe Kiliziya y'i Roma yafatwaga nk'ahantu h'ikuzo n'icyubahiro, aho umuyobozi wayo ari we wafatwaga nka nyir'icyubahiro n'ubutungane. Yafatwaga nka nyir'ububasha, akaba ari we wafataga umwanzuro wa nyuma ku birebana n'idini n'iyobokamana muri icyo gihe. Mu nama yabaye mu mwaka wa 451, umwami Constante yaciye iteka ry'uburinganire mu matorero yose, anakuraho ububasha bw'umuyobozi mukuru wa Kiliziya y'i Roma. Imyanzuro yo mu mwaka wa 787 yemeje ikoreshwa ry'amashusho muri Kiliziya y'i Constantinople, bihabanye n'amashusho y'abakurambere yakoreshwaga muri Kiliziya y'i Roma. Ibi byabaye intandaro n'amakimbirane no kudahuza hagati ya Kiliziya y'i Constantinople n'iy'i Roma, kugeza ubwo mu mwaka w'1054 habaye ikintu kidasanzwe hagati y'abemera b'abakristo bo muri iyi migi yombi, ubwo Kiliziya y'i Roma yitandukanyaga burundu n'iy'i Constantinople ku mpamvu igendanye n'ububasha n'icyubahiro n'ubuyobozi n'ubushobozi bya Papa. Kuva ubwo itorero ry'i Roma ryiswe Kiliziya Gatolika, naho iry'i Byzantine mu Bugereki ryitwa iry'Aborthodox. Nguko uko idini ry'Aborthodox ryavutse. Bose uwo munsi bahise bagira amahame yihariye abagenga kandi atandukanye. Umubano hagati ya Roma ndetse na Constantinople wakomeje kuba mubi cyane mu myaka myinshi yakurikiyeho. Ibi bituma hakomeza kuba umurongo mugari utandukanye Ubugereki ndetse na Roma. Mu mwaka w'1453 idini ry'Aborthodox, ni ukuvuga itorero ry'i Constantinople, ryaguye bikomeye, risa n'iricitse imbaraga ubwo umunyaturukiya Sultani Muhammad wa kabiri yigaruriraga Ubugereki. Aborthodox b'i Constantinople bamaze hafi ibinyejana 5 byose bahanganye n'ubutegetsi bwa Kisilamu. Uku kwigarurirwa n'Abayisilamu mu myaka irenga 500 niko kwatumye idini y'Aborthodox yimura icyicaro cyabo gikuru kiva mu mujyi wa Constantinople mu Bugereki kijyanwa mu gihugu cy'Uburusiya. Kuva ubwo idini ry'Aborthodox ryabaye idini rikomeye mu Burusiya, rikwira no mu bihugu byo mu burasirazuba bw'Uburayi, birimo n'igihugu cya Ukraine. Ni mu gihe kuri ubu mu isi habarurwa abayoboke b'iri dini Orthodox barenga 300,000 babarizwa mu matorero 15. Muri aba abarenga 100,000,000, hafi 35% byabo ni abaturage bo mu gihugu cy'Uburusiya. Abandi bangana na 200,000,000 basigaye, bangana na 65%, muri bo abarenga 40,000,000, ni ukuvuga hafi 15% byabo ni abaturage bo mu gihugu cya Ukraine, ni abanya-Ukraine. Ni ukuvuga ko ugendeye kuri iyi mibare tumaze kuvuga haruguru, uwavuga ko idini ry'Aborthodox ari idini ry'Abarusiya n'abanya-Ukraine ataba yibeshye, kuko abayoboke benshi baryo ariho biganje. Ukraine kimwe n'ibindi bihugu byo mu burasirazuba bw'i Burayi byahoze muri Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete, harimo n'Uburusiya, ni ibihugu bivuga ko bituruka ku gisekuru kimwe, bigahuza umuco, imyemerere n'amateka, haba mu bya politike n'iyobokamana. Kuva mu kinyejana cya 18, uko kwishyira hamwe kw'ibihugu byo mu burasirazuba bw'Uburayi bikaba Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete byabaye imbarutso yo kubaka ubumwe, ubudahangarwa, ugukomera n'ubuhangange bw'ibi bihugu. Muri kiriya gihe isi yabonaga Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete nk'umugara w'intare. Uyu munsi nabibutsa yuko iri dini ry'Aborthodox ryageze mu Rwanda. Kiliziya ya Orthodox yemerewe bwa mbere gukorera mu Rwanda mu mwaka wa 2013. Itangirira mu karere ka Kirehe ahitwa Kaziba. Kugeza ubu ikaba ifite abayoboke mu Rwanda babarirwa hagati y'ibihumbi 7 n'8. Idini ry'Aborthodox mu Rwanda rifite paruwasi 8 zirimo paruwasi ya Kaziba, Rwabutazi na Gashongora, ziherereye zose mu karere ka Kirehe. Naho mu karere ka Rwamagana hari iya Gishari n'iya Nyagasambu.
Hari kandi iya Nyamata, iya Butare, iya Gisenyi ndetse n'iya Cyangugu. Twabibutsa ko ku itariki ya 29 ukwezi k'Ukwakira umwaka wa 2022, Minisitiri w'Intebe w'u Rwanda Dr Edouard Ngirente yakiriye Theodoros wa kabiri ariwe Papa wa Alexandria na Afurika mu idini ry'Aborthodoxe, yakoreye uruzinduko mu Rwanda. Urugendo rwari rugamije kwagura ibikorwa by'iryo dini mu Rwanda. Papa Theodoros wa kabiri ari mu Rwanda mu rugendo yatangiye kuwa 28 Ukwakira 2022. Akigera mu Rwanda yasuye urwibutso rwa Jenoside rwa Kigali. Muri uru ruzinduko rwe, uretse kuba yarahuye n'abayobozi bakuru b'igihugu, yitabiriye n'ibindi bikorwa bitandukanye by'iri dini mu Rwanda. Nshuti mwari mukurikiye ikiganiro cyatugezagaho amateka y'itorero ry'Aborthodoxe cyangwa amateka y'idini ry'Aborthodoxe. Tumaze kuyarebera hamwe uko ryavutse, amavu n'amavuko yaryo, kandi tubonye neza uko iri torero ryaje kwagukira mu Burusiya, by'umwihariko mu gice cy'ibihugu by'iburasirazuba bw'Uburayi. Tubonye n'uko iri torero ryageze mu Rwanda. Mbashimiye ko mwaduhaye umwanya wanyu. Ibiganiro byacu byo nakagaruka. Mutwandikire muri komenti ku nsanganyamatsiko mwifuza ko twazabakoreraho ikiganiro. Umwanya wanyu ni uw'igiciro kuri twe. Imana ibahe umugisha. Shalom.